Reka nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze mwe mukurikiye Impano Nation. Nongera kwibutsa wowe utarakora subscribe kugira ngo kandi subscribe ujye ubona amakuru yacu ukagiyeho. Uyu munsi twazanye amakuru y'icyamamare Israel Mbonyi. Naratunguranye ariko ni ngombwa ko tuyamenya nayo. Ni ibitangaza cyane kandi byatunguye abantu benshi kuko n'abantu bari babyiteze. Uyu muhanzi Israel Mbonyi uyu munsi turavuga ku bukwe bwe bwabaye tariki 26 ubwo nijo kwa kane umunsi uciyeho. Uyu muhanzi Israel Mbonyi yakoze ubukwe butunguranye abukora mu ibanga ku buryo atifuzaga kujya mu itangazamakuru. Ntitwabashije kumenya impamvu yashatse kubushyira secret cyase akabwita private marriage, ariko icyo twabashije kumenya ni uko yabukoze mu ibanga atashakaga ko bimenyekana cyane. Uyu muhanzi Israel Mbonyi bivugwa ko yarongoye umukobwa w'umunyenyanza nubwo mu majyepfo y'u Rwanda, umukobwa mwiza cyane udafite icyabaye yaramukunze cyane, gusa ubukwe bwe bugira private cyangwa se ibanga ku mpamvu ze bwite nk'umuhanzi cyangwa se nk'icyamamare. Uyu mukobwa yari umunyenyanza mu majyepfo y'u Rwanda, aho hashize igihe cyase aciye Mr. Mikeya bakundana n'uyu muhanzi Israel Mbonyi. Uyu muhanzi uzwi ku ndirimbo za gospel kandi zikunzwe cyane mu Rwanda, usibye no mu Rwanda no hanze yarwo, akaba yashatse kuko bwe ba private ku mpamvu ze bwite, ariko bikaba byatunguye abahanzi benshi cyane ndetse n'ibyamamare tuzi by'abahanzi bikaba byabutashye, ariko byari ibitangaza ku muntu wese wabonaga cyangwa se wabwumvaga wumvaga amakuru yabwo. Uyu muhanzi Israel Mbonyi si ubwa mbere bivugwa ko ashaka gukora ubukwe kandi umukobwa uherutse gutangazwa bari bukorana ubukwe siwe twiteze umunsi, siwe twabonye. Hari ubwo twigeze kumva ko ashobora gukorana ubukwe na Clarisse Karasira, ariko siko biri, ndetse ni amagambo menshi agenda avugwa, ariko dukwiye kumenya ukuri ndetse nawe uri kumva iki kiganiro ukamenya ukuri. Nk'uko byavuzwe rero, uyu mukobwa utabashije gutangazwa amazina ye washakaye n'umuhanzi Israel Mbonyi ni byinshi azwiho, nk'uko na Israel Mbonyi azwi ku bintu byinshi cyane nk'ukuntu yize hanze, akaba ari umuhanzi muri gospel kandi cyamamare mu ndirimbo z'Imana kandi zikunzwe cyane mu Rwanda. Ubu bukwe bwari igitangaza cyane ko abahanzi cyangwa se ibyamamare byinshi byashatse kuba bwaba byakora ubukwe buri private marriage, ubukwe mu ibanga kugira ngo butamenyekana cyane. Sinzi impamvu buri cyamamare kiri kubitekereza gutya, ariko amakuru yashakishijwe cyangwa se ishakisha ryakozwe igaragaza ko ibyamamare bishaka gukora private marriage ntibishaka kuba ubukwe bwabo bujya ahagaragara. Hari impamvu nyinshi cyane zituma ibyamamare bishaka gukora private marriage, aribyo tuzabona mu kiganiro gitaha, kuko ntago bishaka ko ubukwe bwabo bimenyekana cyane. Ntiwamenya impamvu, gusa izo mpamvu nyinshi nizo tuzakurikizaho mu kiganiro gitaha. Uyu muhanzi Israel Mbonyi rero akaba ari byo yashatse kuvuga ku bukwe bwe, kandi akaba nibyo yashatse gushyira hanze kuri uwo munsi w'ubukwe bwe, ariko akaba atemerewe n'umugore yashatse. Uyu muhanzi rero Israel Mbonyi icyamukuru cyashakaga gutangazwa ni uko yakoze ubukwe kuri uyu wa kane, kandi akaba abukura n'umukobwa mwiza cyane w'umunyenyanza. Mu kiganiro tuzakurikira tukaba tuzareba impamvu zituma abahanzi cyangwa se ibyamamare bishaka gukora private marriage cyangwa se ubukwe mu ibanga. Njye twabanye na Nobat. Kanda subscribe, hanyuma dukomezanye.